gukira no kwiyumva neza ko ikintu cyari kikubangamiye niba waribwaga munda ukumva urakize niba waribwaga umutwe urumva ukize niba warwaye umugongo utunamaga urumva ukize kandi wumve wuname ibimenyetso byo gukira tubyiyumvaho impinduka utarusanzwe ufite ziraza mu izina ryande twebwe izina rya Yesu rirahambaye kandi rirakomeye uyu munsi bimenyekane ko twateranye uyu munsi abarozi bamenye ko hano muri urusengero haleluya muri Jehova nisi twagize gute twasenze hari abantu bagenda bafite konegisiyo y'abarozi ubu uyu mwanya ahantu uri bakaba bahumva neza abadiyakoni mumfashe ntihagire umuntu usohoka hari igihe dusenga abarozi bagatangira kuducika hari igihe dusenga ibidayimoni bigatangira gusohora abantu bari gushya ni umwanya wo kwirukana abazimu n'abadayi abari kumva ibyiringiro byo gukira nimuzamura ibiganza oh haleluya fata ahantu hakurya dusenge dayimoni soka va muri uwo mutwe ndagutwitsa myuka mibi imbaraga z'umwijima imbaraga z'abarozi imbaraga z'abacwezi imyuka y'abakonikoni dayimoni wateza gisereri ndagutwitse mu izina rya Yesu dayimoni va muri ayo matwi imyuka y'urucantege imyuka ibwira abantu ngo biyahure imyuka ibwira abantu ngo biyange imyuka ibwira ko abantu ntaho bazagera iyi myuka y'urucantege ndayitwitse mu izina rya Yesu abumva ibintu byikoza hirya no hino munda genda ukurikiza ikiganza wizere mu izina rya Yesu imbaraga zibo hora abarwayi ziri muri ritera niro Yesu ukora ibitangaza yohereje ingabo mu izina rya Yesu Kristo dayimoni rekuri iyo nda ndatwika imyuka y'abakonikoni ndatwika imyuka y'abagome nimwumve neza y'Imana nimwumve imbaraga za Yesu ziri kugendagenda muri riteraniro abarwayi bari kubohoka abarwayi bari kubohoka imbaraga zirimo ziragendagenda nimuzakire mu izina rya Yesu nimwitegure imbaraga za Yesu zirimo ziragendagenda kumva ko wakize no kumva utakiribwa kumva ko wakize no gukora ibyo utakoraga umunota umwe wo kwiyumva nimwiyumve neza nimwiyumve neza mwamaze kwiyumva abakize batakiribwa mwumva mwabuhotse muzamure ibiganza muzamure kamera hano murebe ikimana ikoze shyira kamera hano muganga we utuvurira ubuntu abasenga baramubonye we ubavurira ubuntu abakize nimuze hano imbere mwese 29:31 mukomeze muzamure dukomere Yesu amashyi muri aba bantu mubegereze mikoro turashaka umuntu ukize indwara yahorage muriho ariko nshimye imana ko ubu ndi kureba na misonga igiteramo ndumva nta kibazo amaso ndumva yahumutse ndi kureba imana ishimwe amen yesu ashimwe uburwayi bwagufashe 9:7 ariko ubu ndimo gutambuka neza uri muratambuka neza nta kibazo mfite wazanye na bande ari hehe yaje agenda ate mwamufatiye hanze w'umuzana maze imyaka 26 ntago wajya kugenda genda turebe twabonye muganga we utuvurira ubuntu twabonye muganga we utuvurira ubuntu iyo niyo abasenga baramubonye we ubavurira ubuntu twabonye muganga we utuvurira ubuntu dukomere Yesu amashyi yewe ndashima imana yuko nazanye umuntu no kujya kuri wese kwa rukumutwara none nshimye imana yuko mubonye avuye hari akurugi akugeza iruhande nguwo ari hehe nguwo imbere yawe ntabwo yagendaga kwa rukumutwara cyangwa se akagenda ku kinyabiziga haguruka turebe twabonye muganga we utuvurira ubuntu twabonye muganga we utuvurira ubuntu ndumva nkize waribwaga hehe nababaraga ibice byose gutya nshimye imana nyizamuriye icyubahiro nuko sha ibyo haguruka wumva ukuntu umeze nakize ni sawa kabisa haleluya dukomere Yesu amashidi Yesu akora nonaha Yesu akora ejo Yesu akora ejo bundi ni alufa na omega itangiriro ni heres kandi muri mwe harimo abazakoresha azabanza gukiza ubumuga azabanza gukiza uburwayi azabanza gukiza agahato k'abarozi mu izina ryanjye ubundi nimwongere gutinya abadayimoni ukundi mugende mwumva ko muri abana b'iki kandi nimugatinda inyuma hanze hanze hari ibintu bibasamiye mu nzu y'imana abantu barabohoka abantu mwanezerewe muzamura ibiganza turebe sawa rero vamba hanurire sha muretse kugenda muri aba bantu kuwa kabiri utaha hari abazazana amashimwe y'amarira bashima imana ko ibabohoye bashima imana ko ibagiriye kandi gushima ni umuco mwiza imana igukijije hari ituro ryawe twakwatse hari igitambo twakwatse n'aba bantu ntateke bari bumwe ngewe nza gutya nkagenda gutya na bene data tukagenda
gutya iyi mana twaje kubabwirira ashoboye kandi ifite iki ndagusengera hariya ndagusengera hariya Bakiriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakore indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso w'umuhanda wa House umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni nyarukire hirya no hino mu gihugu mubazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788648928 kubatwara matera nyinshi kandi tubafite imodoka zibatwaza Magazema Colombi T terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashati slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original Magazema Colombi yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Car Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788 68 73 4 na 0778 54 37 08 08. Iyo nzu wubaka iguhenze menya neza ku bwiza bwayo bugaragarira mu isakaro hitamo neza rero amabati arambana umucyo gukomera byo niturushanwa turayoboye akorwa n'uruganda Salama Mashini mu bwiza bw'amabati y'ubwoko bwose mu mabara atandukanye abereye ijisho ngaho rero abashaka kubaka insengero amahoteli amashuri namwe mwubaka amazu y'ubucuruzi nayo guturamo nimutugane mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo utambitse umoso bw'umuhanda werekeza ku murenge wa Jabana abatwara menshi kandi tubafitiye n'imodoka ibatwaza mwaduhamagara kuri 0788 30 84 77. Yesu n'umugabo nanjye ndamwemera agira neza n'umugabo nanjye ndamwemera aratabara n'umugabo nanjye ndamwemera sindaba dayimoni n'umugabo nanjye ndamwemera yatsiza amahembe n'umugabo nanjye ndamwemera Yesu mwiza n'umugabo namwe mumwemere higwa yo mashi Yesu amashi yababyeye amashi yabasore amashi yabakobwa amashi yabagabo ayo mashi ayo mashi ayo mashi ayo mashi ayo mashi mubagabo Ah, what do I end up being?
Ashimwe. Hallelujah, hallelujah. Tugiye gutangira gusenga. Tumaze guhuza n'abantu bari hanze y'u Rwanda bagera kuri 20 na bangahe. Nabo tugiye gusengana, tujya dusengana tukagira ibihe byiza. Abari hanze Yesu ashimwe. No, tugiye gusenga. Nimuvugire no kugira umutabangamira abandi. Tugiye gusenga. Yesu ashimwe. Muri kutwumva abantu bo hanze? Muri kutwumva? Abo muri Amerika, I Burayi, muri kutwumva?
Yes, ashimwe. Abo hanze muri kutwumva? Muri kutwumva neza? Okay, tugiye gusenga rero muryoherwe. Muryoherwe, muryoherwe tugiye gusenga. Hallelujah. Amen, amen. Hallelujah. Yesu ni mwi. Ibihe byo. Agirane. Akizindwa. Araboho. Akora ibitanga. Badayimoni bakaje. Bagahunga mu izina ryanjye. Hanyuma rero gukira. Gukira ni ukwiyumva neza ko ikintu cyari kikubangamiye. Niba waribwaga mu nda ukumva urakize, niba waribwaga umutwe urumva ukize, niba warwaye umugongo utunamaga urumva ukize kandi wumve wuname. Ibimenyetso byo gukira urahita ubyiyumvaho. Impinduka utari usanzwe ufite ziraza mu izina ryanjye. Mu izina ryanjye. Haleluya, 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 haleluya. Amen, amen. Amen, amen. Yesu ni mwi. Ibihe byo. Akizindwa. Araboho. Akabaro zigashe mu izina ryanjye. Gashe mu izina ryanjye. Aya mazi ndi gusoma natanga imbaraga mutayitiranya. Nayaguze muri aka kabotike kari hano ndi kuza. Nuko ngiye gukoresha ubu ndabizi hano hari abantu benshi bari kureba akantu kose nkora. Nimfata ka papier jenika nihanagura cya ka papier mushwari barahita bavuga ati wazikozeho imbaraga. Oya. Hano turamagara imbaraga zande. Sa Yesu. Wapfuye akagira gute? Akazuka. Hallelujah. Amen. Niwe twaje kwamamaza kuri uyu musozi kandi n'abahano niwe bagira gute bamamaza. Ntago tuzana ibigirwa mana ku gicaniro rero. Twebwe izina rya Yesu rirahambaye kandi rirakomeye. Cyane. Uyu munsi bimenyekane ko twateranye. Uyu munsi abarozi bamenye ko hano muri urusengero. Haleluya. Muri Jehova nisi twagize gute? Twasenze. Haleluya. Ibiri mu rugo byumve ko twagize gute twasenze. Hari abantu bagenda bafite connection y'abarozi. Ubu uyu mwanya ahantu uri bakaba bahumva neza. Abadiakoni mumfashe ntihagire umuntu usohoka. Hari igihe dusenga abarozi bagatangira kuducika. Hari igihe dusenga ibidayimoni bigatangira gusohora abantu bari gushya. Ni umwanya wo kwirukana abazimu n'abadayi. Hano hari umuntu wambwiye ngo yageze mu materaniro iwacu ngo yumve uyu musohora. Uracyarimo cya waji. Zamura ibiganza. Umuntu wambwiye ngo iyo ndi mu materaniro ngo yumve uyu musohora. Ari hehe waje? Dusenge. None rero ukuntu tugiye gusenga nimunyitegereze hano. Ibiganza byanyu Yesu abyeze mu izina rya nde? Abyeze mu izina rya nde? Nimundebe hano. Niba ari umutwe urajyana ikiganza cyawe. Uko nsenga uragenda ukoza ahantu hagira gute hakurya. Kandi wizerere muri icyo kiganza ko imbaraga za Yesu zimanukira muri icyo kiganza. Haleluya. Amen. Niba ari amaso uragenda ufata ahantu hakurya. Munyitegereze. Uhamagara amaraso ya Yesu ariko mudasakuza ko ni njye ugiye gusenga. Wowe utegetswe kwizera. Haleluya. Kandi ubwire abadayimoni bakugendagendagamo. Ubabwire ngo uyu munsi murasohoka mu izina ryanjye. Ntago kurwara ari umurage. Kurwara ntago ari ubutunzi tubitse. Kurwara oya. Abadayimoni basohoke mu mubiri wawe mu izina ryanjye.
Yesu Kristo nashimwe ndabasuje nshuti bakunzi bakundwa muri Kristo Yesu nizere ko bimeze neza kandi natwe turashima Imana ikomeje kubara natwe ikomeje kutugirira neza ndanezerewe rero muri uyu mwanya mwiza Imana iduhaye mu buryo bwiza tugiye gusenga Imana twinginga Imana nyabuna ndakwinginze kugira ngo uze kubara natwe mu materaniro twagize mu rusengero rwitwa Giovannisi mu twateranye mu byumweru bishize twagirira ibihe byiza n'amasengesho abokeye ngabantu batari bakeya Imana ikiza abantu rwose indwara kandi Imana iduha umunezero turanezerwa. Rero nanone reka nshimira abakunzi banjye rwose ku bw'ikiganiro nashyizeho kare kuri channel ya Tristar TV tugaragaza uburyo abantu bari kuturwanya aho tugiye kuvuga ubutumwa baduhiga bagenda badukurayo. Hari abantu bavuze ati bagiye bampamagara bampumuriza abandi komera ndakomeye nakomeye kandi koko Yesu yigeza abwira Petero ambwira ati Petero urankunda imubaza gatatu amaze kumbwira ati ndagukunda ati komera numara gukomera ukomeza bagenzi bawe rero niba nshobora gukomeza abantu mu materaniro bagakomera kandi bakagira imbaraga nanjye ndakomeye kandi umuhanzi ari negahonga yiririmye indirimbo yanje mu mukanya nyimara nyimaze imaze nk'isaha mu mutwe wanjye iyo ndirimbo iri kunzamo nyuma ya biri ya bintu byose umaze kubona ivuga ngo ntani gihe umwijima uzatsinda umucyo ikinyoma ntigitsinda kuri nibyo ko karirimbo kajya kandi yohera narakabuze bakaririmbye muri filime yitwaga ikigeragezo cy'ubuzima naragashakije ndakabura rwose na karirimbo karirimbwe na Arine Gahongayire karamfashije cyane ko karirimbo rero nta na rimwe umwijima uzigera usimbura umucyo ntibizakunda kandi nta nubwo nyine ukuri kuzatsinda nago ikinyoma kizatsinda ukuri ikinyoma kizigaragaza kibyimbe rwose kigaragaza ibigango ariko kizagera igihe gikonje kimere nk'agakoko k'umushwi kagwiriwe n'imvura karya kataramenyera imvura nyine kataragira amababa kakonja kakikunja ukuntu ikinyoma kijyakikunja neza neza kumwe cyanganaga cyapimaga amatonu ugasanga wagitwara wagishyira muri envelope ya kaki karya ka envelope gato bashyiramo urwandiko nuko rero Imana rero ibaho umugisha mu message zanyu zose mwanditsemo nazibonye Imana ibahera umugisha kandi nuko mwagize neza cyane Imana ibaho umugisha ati uramenye wivuga wisubiza tubabarire ibikurimo bifite agaciro kuruta ibyo wumva nibyo nabumvise kandi tugira n'abantu beza disi tugira n'abantu beza ari rwose ari umunyamategeko wambwiye ati tuzuceceke turi kubikurikirana byihorere biri iyo bimaze kurenga imbibi nyine bijya mu mategeko nuko bimeze ariko noneho igihari nuko Imana ijya yigaragaza kandi Imana igakora imirimo n'ibitangaza gusa ntabwo bizabura ku muzanyihanganira mbasabye imbabazi ntabwo nzajya ku bantu tutabanye nzababwira biriya bintu byose inkomoko zabyo mu rusengero burya abantu bafite insengero bararushye kandi baragowe komite zibazaragowe nzababwira biriya bintu cyari kibyishye inyuma amamiliyoni banyatse kugira ngo biriya bintu ngo bitajya hanze ndabwira nti ngaho nimugende mushyire hanze rwose kuko umutima wanjye ntacyo nshinja nta n'icyo ndega nza icyo cyo rwose muzanyemerere muve mu rujijo no mu rungabangabo mfite abakunzi banjye bambaza ati tubwire ari amajwi niba ari ayawe tubwire niba ari byo bimeze bite ntago nzavuga buri detail ariko nzababwira ikishe inyuma ya biriya bintu amafaranga akayaba abantu banyakaga bansanga mu rugo bantera ubwoba ariko Yesu ni umwami kandi ndumva ndanezerewe kuko ubutsinzi bwagaragaye gutsinda kwagaragaye hashize amezi agera muri ane banyirukaho zana amafaranga nzababwira kandi bikorwa n'abantu twasenganaga muri kira cyumba cyo kuwa kabiri byitwaga ko twabanaga nk'abayobozi mbo noneho rero ni munyemerere mbabwire ko amateraniro tutazongera muri iyi minsi nta materaniro dufite muzi ko twari twarabatangarije ko ku itariki enye z'ukwezi kwa gatandatu tuzatuma mu rusengero rwa Giovannisi ariko n'umutima nama wanjye mu minsi yashize imbere y'Imana isumba byose umukozi w'Imana rwose nshimira gumantwane yanzaniye ubutumwa nambwa aterize ati ubutumwa Imana igiye kuba abantu badashaka uruguha abantu ntibabwumve ntaga rije cyo kubutera inyoni ndabona igihe Imana igiye kubigushyira nko pose kaguhundi buryo n'undi murongo rero mu materaniro rwose muri buhature cyane kandi natwe ndushaka ko sengero z'abandi zikomeza ku abantu baza bazivogera binjira mu buzima bw'abantu babutobanga nta n'impamvu yabyo siye kubira nabyo bigomba kugira iherezo ni no guhagarara kwabyo kuko byanga bikunda hejuru hari Imana
hari imana ari umuntu avuze ngo hejuru ngo hejuru ya dendo ngo niba hari saka bakango niba hari kiziko nagiye numva bivuga hejuru ibisakuza byose hari imana hejuru imiyaga yose hari imana ikora kandi hari imana igira neza rero inkuru nziza nababwira nuko ubu turi gutegura uburyo tugiye kujya tugira amateraniro live hano muri studio zacu ariko ntago ari amateraniro abantu bazajya baza ngo basenge oya nitwe nka family ariko noneho tukagishyiraho live ku buryo dusengana noneho ba bantu babyifuje bari burayi no hirya no hino n'abari mu Rwanda muhite mu munsi tuzajya dusengeraho mu tubwire turebe neza natwe tuhurizeho yaba iminsi ibiri mu cyumweru tugasenga Imana byibura nk'amasaha atatu isaha iminota 20 y'indirimbo cyangwa iminota 30 y'indirimbo iminota 20 isaha n'imino isaha yo kwigije yo ijambo ry'Imana isaha yo gusenga dukubita abazimu n'abadayimoni kandi uyu muhamagaro wo gusengera kuri televiziyo wagize umumaro cyane muri guma mu rugo kuri televiziyo BTN sengera abarwayi bakira babohoka kandi hari n'uburyo Imana yazadukingurira mayira ubyuzu isi byose n'ibyo uwiteka ikadukingurira uburyo tubona televiziyo twishyuraho atari za YouTube televiziyo zisanzwe zo mu screen muri salo naho tukaba dutambutse ubutumwa kugira ngo udafite ya telefone abashe kubyumvira kuri televiziyo kuko byagiraga umumaro ngifite umwanya uhagije kuri televiziyo BTN kwigisha ijambo ry'Imana uyu munsi rero twabivanzemo n'ibindi byinshi bituma umwanya w'ijambo ry'Imana utaboneka ariko byanga bikunda bizakunda b'Imana yagennye ko izambashisha kubohoza mu buryo bw'agakiza no mu buryo bw'umubiri no mu buryo bwo gukira indwara izabikora ikindi nongera kubwira abantu nanagiye mpagahunda ko nzabasura mu rugo abantu bagiye bampamagara barwariye mu rugo bagwengiriye mu rugo badashobora kuhaguruka no kugenda muzongere munyibutse kugira ngo tuzarebe uburyo mvamo ideni ndashaka ibyo hanze kubivamo ideni bikarangira ubwo rero babarwayi bajyaga bazaho twagiye murabyihanganira ubwo n'ukujya mukurikiranira ku Isaro TV umunsi nitumara kumenya n'isaha twamaze kubihurizwaho n'abakunzi bacu hazadomina cyangwa saza bahagaragara abantu benshi niho tuzashyira izo mbaraga ubwo rero mwe muri hanze hirya no hino abari mu Rwanda bari Burundi Kongo hehose mutubwira ati twebwe turumva mwafata iminsi ibiri aha naha ubundi tukatugirana ibihe byiza Imana ikabana natwe kandi bizarushaho kuryoha nshimye Imana ko rwose dufite piano hano biroroshye cyane n'umuziki tuzaba tunawufite hano muri studio urebye dukoresha twingenze twubwira ngo live twayikora uretse ya video niri kutuderanja cyane ariko ya audio yo irahari icyo dukeneye na mantuza ya kamera kugira ngo bikunde ko nabyo Imana izabidushoboza rero Imana iba umugisha ubwo duhanye gahunda niryo sezerano reka mbareke dusenga Imana mugiye kumva amashimwe mugiye tugiye kwinjira umwanya mwiza wo kuramya no guhimbaza kanya gato twinjira mu masengesho y'imbaraga tugiye kwinjira mu masengesho ndagusabye dusengane kandi wizere ko abantu benshi bizeye bakiriye muri ayo masengesho babohokiye muri ayo masengesho bayakiriyemo nawe rero ndakwinginze kugira ngo uze gukurikirana amasengesho ntuyacikirize niba urwaye niba wihebye n'amasengesho twa dufite ambiance imeze neza rwose turyohewe mu materaniro dushimira rwa rusengero rwa Jovanis rwari rwaduhaye ikaze Imana iba umugisha ariko ubwo ikaze ubu nyine tubaye tubihagaritse kugira ngo nabo bashe kutagira ikibazo n'inkomyi kubw'uyu muhamagaro Satani ari kuhagurukira kurwanya ariko bizagira iherezo ryabyo ubundi rero reka dusenga Imana kandi mbashimira mwe mukomeze gukora subscribe mukomeze no kutwandikira muri commentaire reka dusenga Imana undi mukurikirana amateraniro kandi nawe uyasengeremo uyabohokeremo Yesu abamere umugisha mu izina rya Yesu Kristo Mana ushimwe kandi uhabwe icyubahiro kuko ukomeze kutugirira neza ukomeje kubana natwe ibisakuza n'ibiguruka byose ntago bidutera ubwoba nibutse indirimbo nigeze nandika ntago dufite ntago dutinye ibiriho ubu ndetse n'ibizaza kuko twizeye umwami Yesu muri uru rugendo urakoze Yesu ukomeza kubana natwe ukomeza kubana n'imitima y'abakudukurikira abakunda ijambo ryawe bakunde inyigisho tunyuzaho hano mu izina rya Yesu Kristo ukomeze kwigaragaza no kwihesha icyubahiro imirimo n'ibitangaza bikoreke urakoze Yesu icyubahiro n'ikibi cyawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen dayimoni guteza kurwara umugongo uyu munsi asohoke mu izina ryande cya Yesu haleluya amen abantu mutajya mugira ibitotsi muzamura ibiganza abantu mutajya musinzira yo ni mu ndebera abantu abadayimoni babuje gusinzira mana we oh Yesu ashimwe haleluya
tugiye gusenga wawe udasinzira urajufata ku mutwe wawe Yesu ashimwe niba urwaye umuhogo uragenda aho urwaye uragenda ujyana ikiganza cyawe kandi wumve ko icyo kiganza Yesu aragikoreramo mu izina ryande cyane izere gukira amen ntagarereza ukize indwara mbefeti ubasha mwese nabasezerera ati mugende murakize ariko iyo nsaba niyo namwe mugomba gusaba ndasaba Yesu namwe musabe nde vuga tu uyu mukozi wawe mukoreshe tubo Hallelujah. Karaiye karaiya kazuka dayimoni. Ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kumanuka. Karaiye karaiya kazuka dayimoni. Ubuturo bw'Uwiteka buri hafi kumanuka. Karaiye karaiya kazuka dayimoni. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Abasenga baramubonye we ubavurira ubuntu Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Twaramubonye we utuvurira ubuntu Twabonye muganga we utuvurira ubuntu Haleluya Amen Niba uri muri Yesu neza gumamo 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 Gumamo Yegumamo Jiraneza gumamo Yegumamo Akizirwara gumamo Yegumamo Umwami mwiza gumamo Yegumamo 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 Jiraneza gumamo Yegumamo Ahindura ubuzima gumamo Yegumamo Atanga ibyishimo gumamo Yegumamo Atangura ubyaro gumamo Yegumamo Injira neza gumamo Yegumamo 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 Injiramo Yegumamo Injira neza gumamo Yegumamo Niba uri muri Yesu neza gumamo Niba uri muri Yesu neza gumamo Yegumamo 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 Injira neza gumamo Yegumamo Hallelujah Amen Hapo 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 Injiramo Nez, hallelujah. Yes, atanga ubuzima. Yes, atanga urubyaro. Yes, akiza indwara. Yes, akiza ubumuga. Yes, akiza kanseri. Yes, akiza diabete. Yes, akiza sida. Yes, akiza amaso. Yes, irukana nyabingi. Yes, irukana ibitega. Yes, irukana mahembe. Yes, akuraho karande. Yes, akuraho imyuka mibi. Ikagenda mu izina ryane. Yes. Hallelujah, hallelujah. Amen. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Muriteguye. Yego. Abari kumva ibyiringiro byo gukira nimuzamura ibiganza. Oh, hallelujah. Uyu munsi akazu kabarozi gace mu izina rya Yesu. Fata fata hantu. Hakurya dusenge. Yego. Hallelujah.
reka nigire hano ubundi mwe mugiye gusenga tugiye gusenga nako haleluya mwebwe uragenda ukora hano hagize gute hakurya niba ari munda ujyane ibiganza hirya no hino haleluya hari giye byimuka nibyimuka kurikiza yiki akaboko haleluya haleluya abaribwa mu maguru mwumve ni bajomba jomba mu birenge nimuzamura ibiganza turebe oh dore mishito y'abadayimoni bashize mu bantu mwese muri kuribwa mu birenge abumva umuriro mu birenge nimuzamura ibiganza Yesu Kristo nitugera igihe cyo gusengera ibirenge byanyu murakuba kabero mwicare hasi abagabo mukure nk'amasogisi mumanura abadayimoni basohoke mu izina ryande jyayo mumanure musohora ibiva bisohoke bive mu matako bive mu mavi hose bigende mu izina jyayo twagiye rero tugiye gusenga mwebwe ntimuzamura isengesho ritaza gusumba iryanjye nkabura umwuka ahubwo turazamukana mu kwizera haleluya kugira gute kwizera twagiye mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware izina rifite imbaraga kamibi y'abarozi mu izina rya Yesu Kristo twahawe ubutware twahawe ubushobozi twahawe isezerano ko tuzakandagira inzoka na sikorupiyo ko tuzirukana abazimu n'abadayimoni mu izina rya ndewe izina rya Yesu mu izina rya ndewe izina rya Yesu mu izina rya ndewe izina rya Yesu niyagira umuntu wumva abanyamuhamagaro bo gusengera abarwayi mu byihorere dusengere mu mutima mu bihorere cyakoze mucunge ntihagira ugiye kwitura hasi mu mube hafi ikindi ubudobo mu bwegeze hafi hari igihe dusenga abafite ibirozi mu nda bakabiruka yego niba bidahari mubitegure mujye mutegura utubasa abantu barukiramo twebwe iwacu abantu baruka ibirozi biri mu nda zabo bakabisohora mu izina ryande haleluya mu izina rya Yesu Kristo dayimoni va muri uwo mutwe mu izina rya Yesu abaribwa nibakire nirukana imyuka mibi y'ikuzimu ndasenya imyuka y'ikuzimu nirukana imyuka ya nyabingi nirukana ibitega abaribwa mu mutwe nibakire nibakire mu izina nibakire mu izina dayimoni soka va muri uwo mutwe va muri uwo mutwe ndagutwitsa imyuka mibi imbaraga z'umwijima imbaraga z'abarozi imbaraga z'abacwezi imyuka y'abakonikoni nisohoke mu izina rya Yesu imyuka mibi ya karande abaribwaga umutwe nibakire abumvaga isereri dayimoni watezaga isereri ndagutwitse mu izina rya Yesu ndakwirukanye mu izina rya Yesu Kristo va muri iyo mitwe mu izina rya haleluya haleluya mu izina rya Yesu dayimoni rekura ubwonko dayimoni rekura ubwonko dayimoni uteza abantu kwitura hasi ndagutwitse mu izina rya Yesu ndagusohora soka agenda dayimoni w'igicuri soka mu izina rya Yesu dayimoni w'igicuri soka mu izina rya nde rya Yesu Kristo haleluya dayimoni va muri ayo matwi abantu mujya mwumva amajwi ababwira ngo mwiyahure muzamure ibiganza turebe abantu mwumva yewe we ko muri benshi abantu mwumva amajwi ababwira ngo mwiyahure ababwira ko ntacyo muzageraho yo ugiye murebe abo bantu mujya murota mwiya bababwira ngo bibe nako mwumva amajwi ababwira ngo mwiyahure urajye ukora mu matwi yawe ukuremo ukore mu matwi yawe ukuremo haleluya tugiye gutwika abazimu n'abadayimoni bari muri ayo matwi akuba kugendagenda aho baguca intege mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka mu izina rya Yesu dayimoni va muri ayo matwi imyuka y'urucantege imyuka ibwira abantu ngo biyahure imyuka ibwira abantu ngo biyange imyuka ibwira ko abantu ntaho bazagera iyi myuka y'urucantege ndayitwitse mu izina rya Yesu iyi myuka y'urucantege ndayitwitse mu izina rya nde ndayitwitse mu izina rya nde dayimoni soka mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka mu izina rya Yesu Kristo va muri ayo matwi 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 mu izina rya Yesu imyuka y'abarozi imyuka y'abapfumu imyuka ya nyabingi imyuka y'abapfuye yahamagaraga abantu ndayitwitse mu izina rya Yesu abarwaye amatwi nibakire abumva amatwi abarya nibakire nibakire mu izina rya Yesu abatumva bumve mu izina rya Yesu haleluya
abantu muri kuribwa amaso mufate ku maso yanyu uko nsenga mugende mukora ku maso yanyu hallelujah hallelujah nawe umva atangiye guhuma umuntu umva atangiye guhuma fata ku maso yawe dusenge nabambara rinete muzikuremo mufate ku maso yanyu dusenge hallelujah amen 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 Yesu ni mwe ibihe byo agirane araboho akora ibitanga mwizina rya Yesu Kristo daimoni va muri ayo maso daimoni uteza uburibwe daimoni ucana umuriro mu maso daimoni ujomba minshinge daimoni uteza gutukura daimoni uteza amaso gutukura daimoni soka daimoni uteza uburibwe mu maso ndagutwitse mu izina rya Yesu rekura ayo maso daimoni imyuka y'abarozi ndayitwitse izino kizaba abantu ziri gukora muri ayo maso nizihunduka umuriro utwika abazimu n'abadaimoni bashe mu izina Hari umbonye mari gukuba cyane oya wikuba cyane koramo byoroheje ntago ari imbaraga nyinshi ukoramo byoroheje simbaraga nyinshi mu izina rya Yesu Kristo daimoni va muri ayo maso daimoni va muri ayo maso abaribwa nibakire abaribwa amaso bakire daimoni soka aba daimoni abuza abantu gusinzira imyuka ibuza abantu gusinzira ndayitwitse mu izina rya ndewe mu izina rya ndewe hallelujah Hallelujah! Daimoni soka, va muri ayo maso, imyuka y'ikuzimu, imyuka y'abarozi, imyuka y'abinji, imyuka y'ibitega, imyuka y'abacwezi, imyuka mu bisekuruza, ndayitwitse mu izina rya Yesu. Hallelujah! Hallelujah! Amen, amen! Amen, amen! Abaribwaga umutwe nimuzunguze mwumve umutwe wanyu. Abaribwa gumutwe nimusunguze. Hallelujah. Abacyumva baribwa muzamure mu mutwe, abacyumva baribwa muzamure mu mutwe. Yego, mufate ongera ufateho. Mu izina rya Yesu Kristo, daimoni rekura ubwonko, daimoni rekura imitsi, daimoni uteze ibyimba mu mutwe. Ndagutwitse mu izina rya Yesu, rekura iyo mitsi. Soka mu izina rya Yesu. Wa mu daimoni we, uraye mu izina rya Yesu. Twageze mu ijosi. Haraba mbona bari kureba bakagira ngo ni imigani muraje mureba bo Yesu agiye gukiza muri iteraniro haleluya haleluya ibi ntago ari ubufindo ni imbaraga zande za Yesu Kristo abarwaye mu ijosi nimufatemo dore nimurebe hano mwese koga muzi icyo ari cyo tugiye kwimanura abadayimoni tubasohora tubakuramo bagenda mu izina rya Yesu imyanda y'abarozi tuveho mu izina rya nde Jayes, daimoni uteze umva ibintu byose bikuremereye sohora mu izina rya nde ikunkumura abazimu n'abadayimoni basohoke mu izina rya Yesu nibibwirize bahite bagenda mu izina rya nde daimoni nta mwanya ufite ahangaha mwabarozi mwe nimushye mu izina rya Yesu aha ni mu nzu yitiriwe izina ry'Imana hano abantu bagomba kuhakirira ntago abantu bagomba kuhapfira mu izina rya nde we Hallelujah. Tugiye gusenga amasengesho yo kwizera. Hallelujah. Hallelujah. Mwumvishe abadamu bashimye Imana hano mbere kubyo byagenze. Mwumvishe kwizera bagize. Mwabyumvise? None umwebwe turi kumwe imbona nkubone. Turi gusenga dusaba Yesu ngo akize aba. Niba yarabikoreye kuri televiziyo, noneho turi kumwe muri ritera. Kandi imbaraga za Yesu zikiza ziri muri ritera amen amen tugiye kumanura twikokomoraho ibintu ibiri mu mugongo ibiri mu nda ibiri mu bikanu byose bisohoke mu izina rya nde bimanuke bigende bisohoke mu izina rya nde mu izina rya Yesu Kristo daimoni va muri uwo muhogo daimoni va muri uwo muhogo daimoni va muri uwo muhogo abaribwa nibakire abaribwa nibakire abaribwa nibakire daimoni soka mu izina rya Yesu daimoni soka mu izina rya Yesu daimoni soka mu izina rya Yesu va muri ako gatuza abaribwa gatuza nibakire abumva imisonga nigende abumva ibijombamo nibigende daimoni uheza abantu umwuka daimoni rekura imiyoboro ifunguke daimoni va mu gikiriza
daimoni va mugikiriza va muri cyo gituza mu izina ryane rya Yesu so kamwe izina cha haleluya haleluya ku badamu mu rwaya mabere muzamuri ibiganza badamu muri bwa mabere amabere mwumve neza numuhango mugomba kwitoza mukajya mukora mu izina ryande amabere y'abadamu yatanzwe kuzimu inko nyababyeyi inda umwana yicaramo ikuzimu bayitanzeho iki ubo bagore benshi bari kubakuramo nyababyeyi bari kubateruramo matrisi kubera kanseri ibi byimba abarwayi ibyimba munda nimuzamura ibiganza abarwayi ibyimba munda muzamura ibiganza ndabona ari umwe babiri batatu bane batanu batandatu barindwi Yesu ashimwe ibyo byose tugiye kubyirukana nugera ku ibere rya ugenda urifata hari imisonga nta numva hari ibibyimba ukoreho mu izina ryande kandi wizere ko icyo kibyimba kigende ejo bundi nasengeye umuntu yego abadayimoni bari butangire kugira muhumure nimubona hari umuntu imbaraga z'abadayimoni zitangiye kubavamo mu mufasha ajye hasi ataza kwitura hasi haleluya dusenge dusenge ufate ahantu hose akurya mu izina rya Yesu Kristo daimoni irekura ayo mabere daimoni irekura ayo mabere imyuka mibi y'ikuzimu daimoni irekura iyo ni inkongoro y'abana bacu iyi ni inkongoro twonyeyeho daimoni irekura amabere ibi bibyimba n'ibivemo daimoni ibi bibyimba va muri aya mabere daimoni ibi bibyimba va muri aya mabere daimoni uteze imisonga daimoni uteze uburibwe sha mu izina ryande Vamo, daimoni wa kanseri ndagutwitse mu izina rya Yesu daimoni wa kanseri ndagutwitse mu izina rya Yesu sha mu izina soka mu izina rya Yesu vamo soka vamo soka vamo soka soka muri uwo mutima soka muri uwo mutima soka muri uwo mutima mu izina rya Yesu daimoni soka daimoni utuma umutima utera cyane daimoni uteza uburibwe va muri uwo mutima daimoni witera bwoba soka mu izina rya Yesu kwikanga baringa nibisoke mu izina rya Yesu nibisoke mu izina ryane rya Yesu Kristo haleluya Mwizina rya Yesu daimoni soka vamo vamo soka uburibwe bugende abarwayi bihaha nibikire mu izina rya Yesu imyuka mibi y'abarozi imyuka mibi ya nyabingi imyuka mibi y'ibitega imyuka mibi y'abacwezi imyuka iva mu barangi imyuka iva kuzimu imyuka iva mu marimbi ndayitwitse mu izina rya Yesu abantu b'Imana nibabohoke abantu b'Imana nibakire daimoni irekura soka mu izina rya Yesu abarwayi umuvuduko w'amaraso nibakire mu izina rya Yesu daimoni irekura soka mu izina rya Yesu twageze mu nda abantu barya uturyo tungana gutya mu kiganza bakumva barahazi abantu murota murya abantu mujya murota murya abo ni abadayimoni babagaburira tugiye gusohora ibintu babagaburiye mu izina ryande rya Yesu Kristo haleluya abumva ibintu byikoza hirya no hino mu nda genda ukurikiza ikiganza wizere mu izina rya Yesu imbaraga zibohora abarwayi ziri muri ritera niro imbaraga zikiza ziri muri ritera niro Yesu ukora ibitangaza yohereje ingabo mu izina rya Yesu haleluya mu izina rya Yesu Kristo daimoni irekura iyo nda daimoni irekura iyo nda mu izina rya Yesu ndatwika imyuka ya nyabingi ndatwika imyuka y'amahembe ndatwika imyuka y'ibitega ndatwika imyuka y'abakonikoni ndatwika imyuka y'abagome ndayitwitse mu izina rya Yesu daimoni sha mu izina ryande sha mu izina ryande rya Yesu Kristo haleluya mu izina rya Yesu Kristo daimoni va muri yonda ibigendagendamo ndabitwitse imyuka y'amahembe ibyana bya nyabingi ndabitwitse mu izina rya Yesu ibyana bya nyabingi ndabitwitse mu izina rya Yesu abaribwaga mu nda nibongere kuribwa abaribwaga igifu nibongere kuribwa abaribwaga amara nibongere kuribwa daimoni soka mu izina rya Yesu daimoni ibibyimba sha mu izina rya Yesu daimoni ibibyimba sha mu izina rya Yesu sha mu izina rya ndewe rya Yesu soka mu izina Va muri onda mu izina rya Yesu ababyembye inda daimoni urushwima ndagutwitse mu izina rya Yesu daimoni urushwima va muri inda va muri inda va muri inda va muri inda sha mu izina rya nde haleluya
Yesu ni mwi akizindwa yirukana abadayimo bakagenda mu izina ryanjye komeza ukande munda yawe mu izina rya Yesu ibyabaryaga byose abadayimoni bagendagendagamo imyuka mibi y'ibisimba ibisimba byari bituyemo izi nzoka zagendagendagamo ibi bikeri batongereyemo iyi myuka mibi nisoke dayimoni soka mu izina rya Haleluya turacyari munda ntago turahava turacyari munda turacyari kubohoza mu izina rya Yesu vamo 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 vamurizo mbavu vamurizo mbavu vamurizo mbavu imyuka mibi teza uburibwe imyuka mibi teza umusonga imyuka mibi yagenda gendagamo nishe mu izina rya nde wehe ya Yesu Kristo amen amen abajya mu mihango idakama mubihorera bo ngabo bari kubohoka dayimoni zirimo zirabavamo haleluya imbaraga z'imana ziri gutembera mu iteraniro nimuhumure n'imbaraga za Yesu zirabohora abarwayi mu izina rya nde rya Yesu Kristo mwuka wera w'imana agendagenda muri iteraniro mwuka wera ukiza indwara agendagenda muri iteraniro bakire mu izina rya nde we jaye ego birasha mu izina rya ni murangare ni murangare abadayimoni bari kuva mu bantu mwirangara ni murangara barabajyamo turi gusenga kizi byawe wita kureba iby'abandi reba hano dusenge na soni mu izina rya Yesu Kristo dayimoni va muri yonda dayimoni va muri yonda dayimoni va muri yonda soka mu izina rya Yesu dayimoni uteza imihango idakama dayimoni uteza abagore kuva dayimoni uteza abakobwa kuva iyi mihango idakama nikame mu izina rya nde rya dayimoni soka rekura mu izina rya Yesu rekura mu izina rya Yesu rekura nyababyeyi mu izina rya Yesu haleluya mani shim kwageze mu bitugu Haleluya. Tugiye kumanuka mu bitugu n'amaboko. Tumanuke no mu rutirigongo. Imbaraga za Yesu nizinjire mu rutirigongo rwawe. Haleluya. Ya maraso ya Yesu n'abo buzima. Haleluya. Mu izina rya Yesu. Dayimoni va muri ibyo bitugu. Dayimoni va muri ibyo bitugu. Ndagutwitse mu izina rya Yesu. Imyuka mibi y'ikuzimu. Imyuka mibi y'abakonikoni. Ndayitwitse mu izina rya Yesu. Dayimoni rekura. Dayimoni rekura. Dayimoni rekura. Soka mu izina rya Yesu. Va muri ibyo bitugu. Vamurayo maboko vamurayo maboko vamurayo maboko vamurayo maboko dayimoni urahiye dayimoni urahiye dayimoni shamizina ya Yesu toka haleluya mwirangarira abantu dayimoni zivugiramo bari gusha mu izina rya nde mu izina rya Yesu Kristo umukwabo nube umukwabo nube imbaraga z'Imana nizikora umukwabo zisohora abadayimoni imbaraga za Yesu zisohora umukwa dayimoni dayimoni soka va muri iyi mibiri mu izina rya Yesu abarwaye umugongo bakire abarwaye umugongo bakire dayimoni ya Yesu mu izina rya Yesu Kristo dayimoni zirahi dayimoni urahi dayimoni urahi dayimoni urahi dayimoni urahi Diamond Rahi, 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 so come is Arias, Uruahi, Uruahi, Ungumurido, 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 Urahi and Israelis, Wapwe, Diamond, Lekurumoko, Lekurumoko, if you come in with him, Ungumurido, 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 Samuel is in there. Muriro w'Imana Yesu ashimwe turi gusengera abarwayi turi gusengera abarwayi mwirangara dayimoni va muri umugongo dayimoni va muri umugongo dayimoni va muri ibyo bitugu mu izina rya Yesu amagufwa yasobanye niyinjire nasubira ku murongo mu izina rya Yesu dayimoni sosokamo dayimoni sosokamo wa mahembe we ndagutwitse mu izina rya Yesu nyabenge ndazitwitse ibitega ndabitwitse abakonikoni barahiye barahiye mu izina rya Yesu mu izina haleluya haleluya amen mu izina rya Yesu dayimoni rekura umugongo dayimoni rekura umugongo abatunamaga buname mujye mugerageza kunama abatunamaga dayimoni rekura umugongo soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu ndagutwitse mu izina rya Yesu ndagutwitse mu izina rya Yesu wa mahembe we soka va muri urwo rutirigongo abari bwagani bakire abumvaga imisonga iteraguramo dayimoni sha mu izina
Yes. Hallelujah. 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 Mwizina rya Yesu, imyuka yaboshye umugongo, imyuka yaboshye urutirigongo, imyuka yaboshye imbavu, imyuka yaboshye umugongo, vama mwizina rya Yesu, va muri ayo mayungu yungu, va muri ayo mayungu yungu, soka mwizina zina rya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Zina rya Yesu. Amen, amen. Amen, amen. Amen. Bona wirangara. Muzenguruke muncungire babarozi muzenguruke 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 mu izina rya Yesu Kristo ndatwika abazimu n'abadayimoni ndasenya imbaraga z'umwijima dayimoni va muri uwo mugongo dayimoni va muri uwo mugongo abatuna magabuname abaribwaga bacire imisonga nigende imisonga nigende nigende mu izina rya ndewe dayimoni va muri utrigongo mu izina dayimoni soka mu izina Jaius. Hallelujah. Amen. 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 Yesu ni mwi. Ibihe byo. Se. Agira neza. Akiza abarwa. Yi. Nyabengize kaje. Da. Amahemba kaje. Da. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Nimwumve neza y'Imana nimwumve imbaraga za Yesu ziri kugenda genda muri riteraniro abarwayi bari kubohoka abarwayi bari kubohoka imbaraga zirimo ziragenda genda nimuzakire mu izina rya Yesu nimwitegure imbaraga za Yesu zirimo ziragenda genda imbaraga zibohora abarwayi imbaraga zibohora iminyururu imbaraga zicibiziriko imbaraga zirukana nyabingi imbaraga zirukana amahembe zirimo ziragenda genda mu izina rya nde ya Yesu. Amen, amen. Amen. Amen, amen. Amen. Mbere yuko tuva ku gihimba cyo hejuru. Yesu Kristo. Ubwo twari tugeze hano kuza hejuru. Nimunyeganyeze ibihimba byanyu. Mbere yuko tugenda hepfo. Daimoni soka mu izina rya Yesu. Wanzoka wevamo. Wanshishwe soka. Daimoni ukorera mu nshishi. Tabara abantu bawe. Daimoni ukorera mu nzoka. Daimoni ukorera mu ntozi. Daimoni ukorera mu bisimba. Daimoni ukorera mu ducurama. Daimoni ukorera mu bihunyira. Daimoni ukorera mu mapusi. Daimoni soka mu izina rya Yesu Kristo. Soka mu izina rya Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. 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 Yesu ni mwiza. Ibihe byose. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Akizindwara gumamo. Ye gumamo. Jira neza gumamo. Yeye gumamo. Jira neza gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Njira neza gumamo. Yeye gumamo. Niba uri muri Yesu neza hamamo. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Njira neza gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Yeye gumamo. Njira neza gumamo. Yeye gumamo. Mwirangara. Mwirangara umva. Yesu. Ati kirima na yabo. Ati kandi no rafize. Kina oye. Ati kandi tuye. Ati leo kane. Ati kandi kufise. Ati kandi mwaya. Mwizina rya Yesu Kristo mwitsa abazimu n'abadayimoni ndasohora imbaraga mbi z'umwijima imyuka mibi teranja ndayitwitse mu izina rya Yesu. Dayimoni soka mu izina rya Yesu. Dayimoni soka mu izina rya Yesu. Dayimoni soka mu izina rya Yesu. Abarwayi babohoke mu izina rya Yesu. Dayimoni va mu mitwe mu izina rya Yesu. Soka mu izina rya Yesu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mugarura ibitekerezo nimutahe. Nimutaha nimukira. Ibitekerezo kuri Yesu. Yego. Niyo wara rugenda n'amaguru gakira ntacyo bitwaye. Yego.
hari cyo bitwaye niyo wakirukarana ku muhanda hari cyo bitwaye garura ibitekerezo hano dusenge daimoni yatangiye gutwara ibitekerezo byanyu abereka ko bwije muza n'ibitekerezo hano mu izina rya nde Mwizina rya Yesu Kristo daimoni soka mu izina Yesu ndagutwitsa myuka mimi imbaraga mbizose zo mwishima imbaraga mbizose z'abarozi daimoni soka soka mu izina Yesu soka mu izina Yesu soka mu izina Yesu soka mu izina jina la Yesu Mwizina rya Yesu twageze mu gihande cyo hasi tugiye kumanura abadayimoni duhereye mu mayungu yungu duhereye mu rukenyerero tumanure dukubite hasi mu izina rya nde Yesu abarwaye mu myanya y'ibanga mu ibanga rya urasengera haleluya amen abarwaye ama infection bakire mu izina rya nde Yesu abarwaye uburemba bakire mu izina rya nde Yesu dayimoni wivanze mu ngwa soke mu izina rya nde Yesu Mu izina rya Yesu Kristo daimoni soka daimoni soka mu izina rya Yesu va muri aya matako abaribwe ikibuno bakire abaribwe ikibuno bakire daimoni va mu matako daimoni utese uburibwe daimoni soka soka mu izina rya Yesu daimoni utera prostate daimoni uteza kanseri mu myanya y'abagabo imyuka mibi ya kanseri ndayisohora mu izina rya Yesu daimoni wataka ibitsina soka mu izina Yes, daimoni soka, daimoni soka, daimoni soka, daimoni soka, soka mu izina rya Yesu, soka mu izina rya Yesu, soka mu izina. Yes, izina rya Yesu. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Mu izina rya Yesu, daimoni wa paralize, daimoni utezi binya, va muri ayo maguru, va muri ayo maguru, soka mu izina rya Yesu, va muri ayo matako, va muri ayo matako, va muri ayo matako. Daimoni rekura magufwa daimoni rekura magufwa ndagutwitse mu izina rya Yesu daimoni rekura imisokoro daimoni rekura imisokoro daimoni rekura rekura maraso rekura imitsi rekura uruhu soka mu izina rya Yesu haleluya amen amen haleluya amen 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 mu izina rya Yesu daimoni rekura daimoni soka soka muri iyo mitsi haleluya rekurimitse rekure rekure abaribwa nibakire mu izina rya Yesu daimoni soka va muri ayo maguru soka mu izina rya Yesu sina rya Yesu soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu ndagutwitsa myuka mibi daimoni wa paralize daimoni ubumuga daimoni ubumuga soka muri ayo maguru daimoni ubumuga ibijomba gora mu birenge daimoni uteza umuriro turagutwitse mu izina rya Yesu amaraso ya Yesu n'ubuzima daimoni va muri ibyo birenge abakandagira bakababara abumva imisumari abumva mawa daimoni rekura ibirenge daimoni wateje kubyimba soka mu izina rya nde Yesu Daimoni soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu Kristo soka muri ayo maguru soka muri ayo maguru soka muri izo ngingo soka muri izo ngingo soka mu izina rya Yesu soka irukanga genda mu izina rya Yesu genda mu izina rya Amen Amen Haleluya Amen Haleluya Yesu ni mwe agirane akizindwa akiza ubumu Haleluya. Haleluya. Amen. Amen. Mu izina rya Yesu Kristo, mana bahori imibiri ko mwarangaye ariko aba bantu ko mbona mwarangaye. Mu izina rya Yesu Kristo, daimoni uteza kurangara, daimoni soka mu izina rya Yesu, daimoni soka mu izina rya Yesu, daimoni va muri ubwongo bw'aba bantu, iyi myuka mibi naniza, iyi myuka mibi buryo bwose, ndayitwitse mu izina. Bakira mu izina ibi barya bigende mu izina umubiri wababaraga nukire mu izina cyaye abari babangamiwe bakire mu izina cyaye daimoni va muri uwo mugongo mu izina cyaye va muri ako gatuza mu izina cyaye va muri ayo mabere mu izina cyaye va muri uwo mutima mu izina Yes. Hallelujah. Manishim. Hallelujah. Amen. Nimwiyumve rero. Mwabyumvise kumva ko wakize no kumva utakiribwa. Kumva ko wakize no gukora ibyo utakoraga. Umuntu umwe wo kwiyumva nimwiyumve neza.
Hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah. Amen. Amen, amen. Mwamaze kwiyumva? Hallelujah. Abakize batakiribwa. Mwumva mwabuhotse, muzamure ibiganza. Muzamure kamera hano. Murebe iki Imana ikoze. Shira kamera hano. Shira kamera hano. Hallelujah. Utuvurira ubuntu. Muganga we utuvurira ubuntu. Abasenga baramubonye we ubavurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Gumamo, yeah, gumamo. Jira neza gumamo, yeah, gumamo. Abakize nimuze hano imbere mwese. Utuvurira ubuntu. Muganga we utuvurira ubuntu. Abasenga baramubonye we ubavurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Twabonye muganga we utuvurira ubuntu. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Niba uri muri Yesu neza gumamo. Gumamo, yeah, gumamo. Jira neza gumamo, yeah, gumamo. Abakize nimuze hano imbere mwese. Abakize mwese muzamure ibiganza. Ko mutazi imbere. Twavuze ngo abakize nimuze turebe imirimo y'Imana Yesu agize gute akoze. Itorero mukoma amashyi. Ababyeyi muvuze impundu. Hallelujah. Muzamure tubara abantu mukize muri bangaye. Muzamure. Mukomeze ibiganza hejuru. Nimubikure. Uzamure kimwe. Zamura kimwe. Tutaza kubara twibeshye. Umwe, babiri, batatu, bane, batanu, batandatu, barindwi, umunani, icyenda, icumi, n'umwe, na babiri, na batatu, na bane, na batanu, na batandatu, na barindwi, n'umunani, n'icyenda, makumyabiri, n'umwe, na babiri, na batatu, makumyabiri, na bane, makumyabiri, na batanu, makumyabiri, na batandatu, makumyabiri, na barindwi, makumyabiri, n'umunani, makumyabiri, n'icyenda, mirongo itatu, itatu, n'umwe, mukomeze muzamure, itatu, na babiri, dukomere Yesu amashyi. Muri aba bantu mubegereze mikoro turashaka umuntu ukize indwara yahoraga imuriho indwara yari ikomeye turashaka umuntu wumva abohotse neza mumuhereze mikoro haleluya oh daimoni yatwiciye kamera yacu batiri yapfuye ariko ntacyo ariko mbona bari kuvuga ko akanya ari gatoya twihutishe warwaye ute nakize ari indwaye mu mutwe umutwe wandyaga kubera amadayimoni bari barimo se yanyuyemo nkikiri muzima mumaze kwiyahura ni ibyari byanjyanyemo ntuze kujya kure wowe aleluya turashaka ntago ari buri muntu wese muri benshi mwakize turashaka umuntu ukize indwara yumvaga amaranye iminsi uwari urwaye mu gitondo ntashime tuzabishakira umwanya wabyo uwari urwaye igihe kinini kandi ahora aribwa abo ngabo nibo dushaka haleluya amen amen nari maze igihe ndwaye amaso kuva kuwa gatatu yaranze gukira naje nari kumva nari kureba neza ari guteramo imisonga ariko nshimye Imana ko ubu ndi kureba na misonga igiteramo ndumva nta kibazo amaso ndumva yahumutse ndi kureba Imana ishimwe amen Yesu ashimwe undi ninde nguyu hano uyu mubyeyi ndakora mu birenge byawe urabona ndiwo gutoba ibirenge kuko ntafite impamvu nkora mu birenge mu izina rya Yesu wahembewe ntuzagaruka ukundi amaraso ya Yesu ni ubuzima dayimoni sha mu izina rya Yesu Kristo zana naha zana naha Sendiri, but
bakiriya bacu beza turabashimira uburyo mwahisemo matera ya Relax Foam na Dada Mattress turava mu bwiza tujya mu bundi uruganda rwanyu rwabakoreye indi matera nziza uryama ukavimvira ukarota neza ukabaduka n'imbaraga zigufasha gucyura umubyizi ariyo Rose Foam kubifuza kurangura no kuduhagararira hirya no hino mu gihugu mwadusanga mu mujyi wa Kigali mu karere ka Gasabo uzamutse umoso bw'umuhanda wa House umurenge wa Jabana abifuza kugura kuri detaye ni munyarukire hirya no hino mu gihugu mu bazacururizwa matera mwaduhamagara kuri 0788648928 kubatwara matera nyinshi kandi tubafite imodoka zibatwaza Wa mrosi wenda guteye ahuri ni wumva umuriro no kugarukira mu izina rya Yesu ibi bidayimona ya mahembe nakutere mu izina rya Yesu haguruka umva ukuntu umeze Nakize ni sawa kabisa Wumva gakimeze gite bimeze nk'amahwa iyo ugenda wambaye inkweto wumva tugenda dupfumura Hallelujah. Dukomere Yesu amashidi. Undi ninde wavuye wowe? Magazema Colombi T terwa ishema no kurimba wambitswe n'aya magazine y'abasirimu atambuka mu bimbere agahabwa ijambo hakomeye nawe rero hanyura n'umucyo muri costume sur mesure amashat slim fit urukweto nkuru n'umukandara bikwereka bazi kwambara amapantaro n'ama jeans azira gucuye ama t-shirt n'ibindi original magazema Colombe yivanira iburayi Magazema Colombe ni muri Kigali Free Zone ruhande neza rwa KCB telefone ni 0788683744 na 0788543708 yawe ugende uhanagura icyangiro kiri mu maso yawe dukarabe ibiganza byacu twihanagura imyaku n'imikoshi yo mu miryango mu izina rya Yesu Kristo rifite ubutware nirukanye abazimu n'abadayimoni batwara ibyacu dayimoni soka mu izina rya Yesu rekura mu izina rya Yesu imyuka mibi iteza icyangiro imyuka mibi buryo bwose isura batwambitse itari yacu dayimoni soka mu izina rya Yesu rekura amaso y'abashiki bacu rekura amaso y'aba babyeyi rekura amaso y'abagabo soka mu izina rya Yesu soka mu izina rya Yesu dayimoni sha mu izina Dayimoni soka mu izina rya Yesu mu izina rya Yesu Kristo imyuka mibi ituma tutishimirwa naho tugiye gushaka akazi dayimoni ugendana natwe sha mu izina rya Yesu iyi myuka mibi igendana n'abantu iyi myuka mibi itwara amahirwe iyi myuka mibi itwara umugisha iyi myuka mibi itwara ubuzima dayimoni sha mu izina rya haleluya Fata amaboko ukarabe nk'ukaraba amazi mu izina rya Yesu Kristo dayimoni soka dayimoni w'inyatsi dayimoni w'imyaku abadusuhuje bakaduhumanya abadutongereye dayimoni sha mu izina rya Yesu ntuzagaruke muri ibi biganza abantu bakira amafaranga abacuruzi bunguke abahinga beze aborora amatungo yororoke baha umugisha mu izina rya Yesu baha umugisha muri iki kiganza baha umugisha muri aya maboko nibakire mu izina rya Ibi turi kubasabira iwacu birakora mwabyumvise ubu nta mwanya dufite dusengera abantu batajya bagira amafaranga bakagaruka bavuga ati twabonye amafaranga mwabyumvise nasengeye umugabo umaze imyaka 10 n'ingahe ntakaza dore ndi mu rusengero nanjye nakuyemo inkweto ndavuga nti nimufate ibirenge byanyu dusenge tubohore tubohora amaguru yacu agere ahagomba kugera umunsi na yasengeye hari kuwa kabiri kuwa gatanu mpita mbona umuntu umpa miliyoni ziri hejuru ya 10 na zingahe 20 haleluya zo kumfasha kubaka inzu Yesu ashimwe mu izina rya Yesu dayimoni rekura ibi birenge rekura ibirenge mu izina rya Yesu twagiye adafite umumaro twagiye atagize icyo atumarira mu izina rya Yesu ibiziriko byari bifashe amaguru ndabitwitse mu izina rya Yesu dayimoni wayobyaga abantu b'Imana dayimoni utubuza kugera ku byacu dayimoni utubuza intambwe z'umugisha sha mu izina rya Yesu iminyururu y'abarozi ibiziriko nibishe abazimu nibashe dayimoni sha mu izina rya nde rya Yesu Dayimoni sha mu izina rya Yesu. Ibiziriko bicika mu izina rya Yesu.
tuzabona amashimwe yabaza gushima Imana y'ibyo bakorewe yuko babohowe yuko batabawe mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo amen abakobwa bakeneye abagabo nimufate handi hajye impeta sha mugire vuba mu izina rya Yesu Kristo daimoni soka bakobwa bacu bashyingirwe barongorwe abasore bashake tanga umugisha muri iteraniro tanga umugisha ku muntu wese bageze hano mu izina rya Yesu ibyari muziritse byose bizirikuke ibyari bizirikiye mu kazi ibyari bizirikiye mu rugo ibyari bizirikiye mu bibiri fiansaye daimoni utuma abantu badashaka daimoni uheza abantu kwishyiga ndago twetse mu izina Jaes nibagende bashaka abagabo kandi bubaka ingo nziza mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Hanyuma abataha rero mukomeze musenge. Hallelujah. Ubu murataha mwagira mu rugo mugahita mwinjira mu nzu zanyu mugenda mwicara. Injira mu nzu kubitabazimu n'abadayi abacuruzi ku mabotike yanyu. Gera kuri botike. Usenge mu buryo bw'ubwenge mu izina rya Yesu bazimu n'abadayimoni bashye ufate kuri seriri ukubita abadayimoni bashyizeho ufate ku nkumanizo z'imiryango ubambura amaboko ku bucuruzi bwawe wirukana abadayimoni b'inyatsi mu izina ryande nimube mu buzima busenga kandi Yesu arabakunda ubu hari nk'abantu muzagaruka muvuga ko mwakize nigeze hari umukecuru ari umudamu waje wacu materaniro wamugaye ugendera ku mbago arantuka bano bene data barabizi arantuka ati munje gatanu taransengera ni wowe genda Yesu akorera yashaki yagarutse imbago yazitaye aza gushima Imana ndabwanu uribuka kuntu wantutse Yesu akora nonaha Yesu akorejo Yesu akorejo bundi ni alfa na omega itangiriro ni herezo kandi muri mwe harimo abazakoresha azabanza gukiza ubumuga azabanza gukiza uburwayi azabanza gukiza gahato kabarozi mu izina ryande ubundi ni mwongere gutinya abadayimoni kundi mugende mwumva ko muri abana biki kandi nimugatinda inyuma hanze hanze hari ibintu bibasamiye mu nzu y'Imana abantu barabohoka abantu mwanezerewe muzamura ibiganza turebe sawa rero amen uwo munezero ntago bagurira mu iduka curuta kora ariko ubuke ko hari amateraniro sibyo kandi harabagiye do umva mbahanurire sha muretse kugenda haleluya amen muri aba bantu kwa kabiri utaha harabazazana amashimwe ya marira haleluya bashima imana kwibabohoye bashima imana kwibagiriye kandi gushima ni umuco mwiza imana igukije hari turo ryawe twakwatse hari igitambo twakwatse naba bantu ntateke bari bumwe ngewe nza gutya nkagenda gutya na bene data tukagenda gutya iyi Imana twaje kubabwira irashoboye kandi ifite iki twebwe icyo tubasaba ni imitima yanyu haleluya amen ubwo bari butahe Imana igendane namwe ibarinde imitego yose muze haleluya ndagusengera hariya ndagusengera hariya abantu reka mubabwira abantu bagiye gusigara mbere yuko Thank you.